Haleluya, haleluya. Turasuhuje bene data, abakozi b'Imana abateraniye hano mwese, turasuhuje. Imana ibahaye umugisha. Reka tubanze dusenga Imana. Nyakubahwa Uwiteka, Mana yacu, Mana nziza, Imana y'icubahiro, Imana itanga ubugingo, Imana itwitaho uko bwije uko bukeye, tugushimiye umunsi wa none, umunsi uduhaye. Ntabwo twari tuzi yuko turi buze kubona igitondo cya none, ariko kubw'umugambi wawe washimye yuko byose bibaho kugira ngo izina ryawe rihabwe icubahiro. Tuguhaye karibu muri uyu mwanya, tugusaba kugira ngo uzubane natwe kandi udushoboze, Mwami, kubw'ijambo ryawe ugiye kutugaburira rize kubaka ubugingo bwacu. Umugisha abagiye kuryumva, baba abateraniye hano, abazatwumva, abazadukurikira kuri channel, ndetse abari mu mahanga hirya no hino, abo bose bahe umugisha mu izina rya Yesu Kirisito Umwami wacu, amen. Bene data, twongeye kubasuhuza mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito. Tunejejwe no kuba turi kumwe namwe, tunejejwe no kuba tugiye gusangira ibyo kurya by'umwuka, ariryo jambo ry'Imana. Bibiliya iratubwira ngo ijambo ry'Imana ni umutsima utera imbaraga, kandi ubugingo bwacu bukeneye bene uwo mutsima kugira ngo tugire imbaraga zo gukomeza gukora iby'ubutwari, twamamaza ubutumwa bwiza, tugeza inkuru nziza ku baturiye isi yose, kugira ngo izina ry'Uwiteka rikomeze rihabwe icubahiro. Uyu mwanya ndi imbere yanyu, ndashima Imana cyane kuko haraciye iminsi tutabonana, tutaganira, ariko ni ibihe byo muri iyi si, niko bigenda. Ariko ndashima Imana kuba yongeye kumbagarika imbere yanyu kugira ngo nongere mbwirize ubutumwa bwiza. Ijambo ry'ihumure bafitiye umunsi wa none ni ijambo rigira riti: "Mwene data, humura." Nubwo ibibazo ari byinshi muri iyi si, nubwo ibibazo ari byinshi mu buzima bwawe, nubwo ibibazo ari byinshi mu rugo rwawe, ariko humura, Imana ntiyagutereranye, Imana iri kumwe nawe, Imana yiteguye kugutabara. Hari ikintu gishya Imana igiye gukora mu buzima bwawe, hari ikintu gishya Imana igiye gukora mu bana bawe, hari ikintu gishya Imana igiye gukora mu butunzi bwawe, hari ikintu gishya Imana igiye gukora mu bavandimwe bawe, hari ikintu gishya Imana igiye gukora mu butunzi bwawe, muri finance yawe. Uwiteka aguhe umugisha kandi Uwiteka akunezeze muri uyu mwanya. Hari igihe kigera ibibazo bikatubana byinshi, hari igihe kigera ingorane, amakuba bikaza byisukiranya, kimwe kivaho ikindi kijyaho, kimwe kivaho ikindi kijyaho, bikaza n'uruhurirane. Ariko mwene data, humura. Ibigeragezo byinshi hari igihe biza bihetse ibisubizo, hari igisubizo Imana irimo kugutegurira, hari byinshi byiza Imana irimo gutegura ku buzima bwawe. Humura, igihe kirageze kandi kirasohoye kugira ngo nawe utabarwe, ubone ukuboko k'Uwiteka, kandi uzashima Imana, uzanezerwa Imana. Abayisiraheli bari mu Egiputa, Bibiliya iratubwira ngo bakoreshejwe uburetwa ndetse bukomeye cyane, ariko igihe kiragera Imana irigaragaza. Imana iravuga ngo: "Igihe ni iki kugira ngo mbashyitse mu gihugu cy'isezerano, igihugu cy'i Kanani, igihugu gitemba amata n'ubuki." Igihe kiragera rero, barahaguruka, batangira urugendo, baragenda. Biratubwira ngo baragiye, bakora iminsi myinshi, imyaka myinshi, ariko igihe cyarageze bagera ku Nyanja Itukura. Bageze ku Nyanja Itukura, batangira kwibaza ngo: "Ese iyi nyanja turayambuka dute?" Mu gihe barimo babyibaza, Farawo nawe n'abambari be bategura gahunda, bategura umupango wo gukurikira Abayisiraheli. Abayisiraheli basubije amaso inyuma, babona amagare menshi, amafarashi bakurikiye amagare ya Farawo yiruka cyane. Barahindukira Mose, baramubwira ngo: "None ko tugiye gupfira ahangaha, watuzaniye iki?" Ibibazo bibana byinshi, ariko Uwiteka abwira Mose ngo: "Rambura inkoni yawe." Mose arayirambura. Amaze kuyirambura, amazi ya ruguru arahagarara, aho hepfo aratemba, umucanga urumuka. Imana ibwira Mose ngo: "Tangira ubwire abantu bambuke." Bamanuka mu mazi, batangira kwambuka, barambuka, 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 barambuka. Bakimara kurangira bose, ingabo za Farawo nabo ziba zirahageze, nazo zinjira mu mazi, nazo ngo zigiye kwambuka zikurikira Abayisiraheli. Twibuke ko Abayisiraheli bwari ubwoko bw'Uwiteka Imana yitoranirije. Nuko ingabo za Farawo zose zimaze kugera mu mazi, Imana ireka umuyaga mwinshi, amazi ya ruguru yari yahagaze aramanuka, ingabo za Farawo zose zirimbukira mu Nyanja Itukura. Abayisiraheli bararirimba, bararirimba, abagore bararirimba, abagabo bararirimba, ati: "Nta rindi shanga rifite Imana nk'iyacu, Imana iturwanirira, nta rindi shanga rifite Imana nk'iyacu." Bararirimba, bazamura icyubahiro cy'Uwiteka, baririmbira gukomera k'Uwiteka. Ndagira ngo ubwire mwene data, igihe kigiye kugera nawe uririmbe gukomera k'Uwiteka, nawe uririmbe gukomera k'Uwiteka, nawe uririmbe amaboko y'Uwiteka akomeye cyane. Haleluya! Mwene data, ndagira ngo ubwire ngo mu isezerano rya kera tuhabona ibitangaza byinshi. Tuvuze ibya Aburahamu na Sara, bwakwira bugacya. Tuvuze ibya Hana wari ufite mukeba we Penina, ukuntu Hana yaje kubyara umwana Samweli. Tuhatinze cyane, twatinda, ariko reka twinjire mu isezerano rishya, tuharebe ibitangaza Imana yakoze. Haleluya, haleluya, haleluya! Mu isezerano rishya, Bibiliya tubwira ngo Yesu yakoze ibitangaza byinshi. Yahumuye impumyi, ahumura impumyi Baritomayo. Mu gihe Yesu yatambukaga ari kumwe n'intumwa ze, Baritomayo arahamagara cyane ati: "Yesu mwene Dawidi, mbabarira." Yesu akebutse abona n'impumyi. Yesu arayisanga, aribaza ngo: "Urifuza ko nkumarira iki?" Baritomayo ati: "Ndifuza guhumuka." Haleluya! Yesu akora ku maso ye, Baritomayo arahumuka. Yesu yirukana abadayimoni mu bantu. Yesu akiza abamugaye amaguru, abamugaye imigongo. Yesu arabakiza abahitamye imigongo, Yesu arabakiza abamugaye amaguru, Yesu arabakiza. Yesu akora ibitangaza byinshi. Tuvuze ibyabereye i Kana, bwakwira bugacya. Ndetse Yesu hari aho yageze azura n'abapfuye. Abafarisayo birabacanga, ati: "Twabera ntiturabona umuntu uzura undi." Iki gitangaza kirakomeye. Yesu akora ibikomeye, ntabwo akora ibyoroshye. Haleluya! Ibyo ubona bigukomereye cyane, Yesu ari bugufi kugira ngo aze abikemure. Ibyo ubona bigukomereye cyane, bizamura ubyereke Yesu, uvuge ngo: "Yesu mwene Dawidi, Yesu w'i Nazareti, Yesu umwana w'Imana, Yesu umwami wanjye, ngwino untabare, ngwino unkize." Maze ibyo bikomeye byose, Yesu yiteguye kugukiza no kukuruhura. Haleluya, haleluya! Bibiliya irakomeza itubwira mu gitabo cy'Abaheburayo ati: "Wizera Imana akwiriye kumenya ko Imana iriho." Hari abahakana kubaho kw'Imana, ariko mwene data, nayo mubwire ngo Imana iriho, Imana iriho. Icya kabiri, akwiriye kwizera yuko Imana ishobora byose. Icya gatatu, kandi ikigororera abayishaka bose. Nushaka Uwiteka amanywa na nijoro, uzayibona. Niko muri azatubwira. Igihe kizagera dushakashaka Imana. Igihe ni iki cyo gushaka Imana tukayibona. Igihe ni iki. cyo gushaka Imana tukayibona, kuko iri bugufi bwacu. Ariko mwene Data, nutinda gushaka Imana, igihe kizagera uyishaka uyibure, uyishakire ibumoso uyibure, uyishakire iburyo uyibure, uyishakire imbere uyibure, uyishakire inyuma uyibure, kuko watinze gushaka Imana. Ariko uyu munsi wa none ufite amahirwe, uracyafite amahirwe. Shakisha Uwiteka bikiri bugufi kwabonwa. Haleluya, haleluya! Bene Data, ndagira ngo uhumurize, humura, ibibazo byawe Yesu arabizi. Nuko mu marembo y'Inayini Yesu ngahura n'abikoreye ikiriba wari wapfuye, ni umwana w'ikinege, nyina wari umupfakazi. Abantu benshi barira, abapfakazi benshi barira, ariko Yesu amenya umupfakazi nyirizina, amenya ufite ikibazo nyirizina, aramwegera, aramubwira ngo: "Mukecuru, wirira, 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 wirira." Arangije akora ku kiriba, abakikore barahagarara. Nuko Yesu arategeka ngo: "Muhungu, ndagutegetse, byuka." Muri ako kanya wari upfuye arazuka. Nuko Yesu aramufata, amusubiza nyina. Nyina yuzura umunezero, abari aho ngaho buzuye umunezero, abari bagiye gushingura barira, basubiye inyuma bahimbaza Imana, bavuga ngo: "Twahuye n'Imana, twahuye n'Imana, twahuye n'Imana, ngo Imana ikomeye yagendereye ubwoko bwayo, Imana ikomeye yagendereye abantu bayo." Bagenda bahimbaza Imana, baririmba Imana, bavuga ngo: "Imana yacu irahambaye, Imana yacu irahambaye, Imana yacu irahambaye." Ese wafatanya nanjye kuvuga ngo Imana yacu irahambaye? Ese wafatanya nanjye muri kano kanya ukatuza akanwa kawe ukavuga ngo Imana yacu irahambaye? Imana iguha umugisha, mwene Data. Wowe uri hano mu gihugu, uri hanze mu mahanga, zamura ikiganza cyawe ufatanye nanjye, maze uvuge ngo: "Imana yacu irahambaye, Imana yacu irahambaye." Abayisiraheli bamaze kwambuka Inyanja Itukura bararimba ngo: "Nta rindi shanga rifite Imana nk'iyacu." Bahimbaza Imana, baravuga ngo: "Imana yacu irahambaye." Fatanya nanjye muri kano kanya, maze uvuge ngo: "Imana yacu irahambaye." Haleluya! Imana yacu irakomeye, Imana yacu irakomeye. Humura, Imana igihe kirageze kugira ngo ibibazo byawe byose byabaye akarande, bimaze igihe byaranutse, ariko Uwiteka ntabwo akabona ibinuka, kuko agiye kuzura Lazaro. Yaramaze kane mu gituro, ariko bashiki ba Lazaro babwira Yesu ngo: "Aranuka kuko amaze iminsi 4." Ariko Yesu aravuga ngo: "Ntabwo njyewe ndinya ibinuka, mukuraho ruriya rutare, nikorere igitangaza." Yesu arangije ahamagara Lazaro, aravuga ngo: "Lazaro, ndagutegetse, byuka." Lazaro ngo arabyuka. Haleluya! Yesu hari ibyo agiye kuzura mu buzima bwawe, hari ibyo agiye kuzura mu buzima bwawe. Ibyari byarapfuye Yesu agiye kubizura. Ibyapfuye mu bana bawe Yesu agiye kubizura. Ibyapfuye mu butunzi bwawe Yesu agiye kubizura. Ibyapfuye mu baturanyi bawe Yesu agiye kubizura. Ibyapfuye muri finance yawe Yesu agiye kubizura. Uracuruza bikanga, wakora ingendo nk'abandi bikanga, wahinga ntiweze, wakorora mukumbi ntiwororoke. Ariko ngo uyu munsi wa none, wowe uri kunyumva, zamura ikiganza cyawe, zamura amaboko yawe, uvuye ngo: "Yesu, nanjye isaha niyi kuri gukora igitangaza. Yesu, nanjye babarira ukora igitangaza." Haleluya! Hari ibyo ari buze gukora, kandi uzashima Imana, uzanezererwa Imana. Ndagushimiye rero, Uwiteka Mana yacu, kubw'umwanya mwiza uduhaye kugira ngo twamamaze gukomera kwawe, twamamaze ishimwe yawe. Ndagushimye cyane kuko uyu mwanya ni wowe uteguye. Reka abumvise iri jambo n'abandi bazaryumva, n'abandi, Mwami, bazaryumva nyuma y'uyu munsi, nyuma y'ejo n'ejo bundi, bazafashwe naryo, bahumurizwe naryo. Kandi abazaryumva bose uzabakora igitangaza, uzabakingurira imiryango y'imigisha, imiryango y'ubugingo. Ubafungire imiryango ikwiriye gufungwa, ya miryango ya Satani, ya miryango y'abadayimoni, ya miryango y'abapfumu, ya miryango ya yindi izana ibibazo, izana imivumo. Iyo miryango yose ifungwe mu izina rya Yesu Kirisito. Urakoze rero kuko uzatugira neza, ukomeza ubane natwe, nuko dusenze twizeye kandi tubisabye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito. Amen, amen, amen. Bene Data, Imana ibaha umugisha kandi Imana ibishimire mu izina rya Yesu. Amen. Watangiye? Mm. Abantu barahiriwe, muri Yesu bashorera, ibitambo bitanga, Yesu yararema. Abantu banahiriwe, niwe Yesu ashorera, ibitambo bitarengaga, Yesu yaraharenze. Abantu bananiriwe, niwe Yesu ashorera. Ibitambo bitaheraga.